Ikinamico. Bakunzi ba Radiyo Rwanda namwe bakunzi b'ikinamico, mwiriweho. Uyu munsi mbere cy'umukino witwa Wampimye Wihima, wanditswe na Kubwimana Seraphine, unonosorwa n'itorero Indamutsa. Urukundo no gusamara ntaho bihurira abato beza. Abenshi mwisanga mwasandaye kwisama bitagishoboka, muti rwari urukundo rwatumye ntihangana. Nyamara burya iteka urukundo nyarwo rurangwa no kwihangana. Niruzamo n'urusaku ntimuzahimane, kuko ushobora kwibwira ko uhima mugenzi wawe, nyamara uwitwa Gahimano nawe akureba ntibimubuze kukurembuza. Dukurikire umukino. Nkize waretse kunsereza ko nawe uri umukobwa kandi byakubaho. Kumara yanjye uri gorori yasanzwe nzi cyangwa barampindure sinabimenya. Nanjye menya ntiyize mwize muri iyi minsi hari utuntu tumwe na tumwe nkora umva nanjye nkitungura ni ukuri. Gorori uyu mwana wo mu babikira Yesu we ku muhanda ni ukuri, ariko mbega umukobwa umwizerwa rero sinzi ko nabigusobanurira. Iyo ndi kumwe na Sugira mba numva dusa n'abari kumwe mu isi twenyine, mba numva ndi muri we akaba muri njye, mbese kuba hafi aho hari abantu ntabwo mba mbitekereza rwose. Ngo wumva bimeze bite? Wongere unsubiremo neza. Ni ukuri umutima wanjye yarawutwaye wose, nako yarantwaye wese. Uriya musore ndamukunda ku buryo nanjye numva ntazi niba ari njye wirekuye niba ari undi. Nyire mba numva ubuzima bwanjye narabuhaye undi muntu. Aha akusimananye n'ubundi si wowe Gloria nzi rwose, si wowe pe, ntabwo ari njye. Ariko ye umukobwa wajyaga avuga ngo urukundo ni ibiki, ngo urukundo ni ibiki, ni wowe uri kuvuga gutyo. Uvuga batarabona sha mwize. None se ko mbonye yicaye mu modoka yawe kandi yiteguye kuyatsa, urayimutije bimeze bite? Turagiye ngo ariko noneho mana yanjye nize mpora windeba gutyo utantera isoni. Oya bimbwire neza ngo muragiye mu gihe muko ibintu utigeze umbwira twaraye mu nzu imwe, ukaba umpamagaye ngo ninze nihuta uranshaka kuko nkubaha nanjye nkaza. Nyine urumva mbese nyine ukuntu urebye uko byagiye nako ceceka aho ngaho. Umva reka singiye kukubeshya n'ishira bitekereje kandi nyine atinda kubimbwira. Genda mbwira udaciye hirya no hino, sibyo? Ibyo bya nyine na mbese na abireke, mbwira ntaho uciye. Nyine urebye niwe wabitekereje, nako yarigeze kubimbwira ndabihakana, ariko nyine yaranyinginze ni ukuri singiye kukubeshya. Yananyoherereje voice note ambwira ngo iyi weekend ihura n'umunsi azatangirira konje. Anambwira nyine kuba yaranamenye ko inshuti yanjye ari we wowe uri muri konji namwemerera tukajyayo. Ariko ye mbese n'amakuru yanjye uba wayatanze ngo mukajya hese muko uko wavuga nkaho nsanzwe mpazi nako nakirubavu ku Gisenyi. Ese ko byaguteye isoni Glory? Ni ukuri ni ubwa mbere ngiye gusohokana n'umuhungu tukajya ahantu kure mwizi. Ubundi twajyanaga ahantu hafi buri wese agataha iwe, kandi umwumve namubwiye ko nta wundi muntu nasigira iduka ryanjye ngo mwizere. Yumvise uri muri konje rero nyine ahita ambwira ngo nyamara nibwo twagenda ntahangayitse. Nko ye none mugiye Rubavu ku Gisenyi. Ako mwizi uri umwana mubi waretse kunserereza ko ndarengana mama we mwamenye rwose. Kandi ukomeza kunserereza ndabireka. Arewe hanyuma Sugira wamaze kwemera ko musohokana, wamaze no gakona ko imodoka yawe ngo ayatse se mugende umubwire ngo azi ko naraye ntinye kubikubwira, ariko ubu akaba aribwo ngiye kugusaba gusigana iduka ryanjye. Nyine ndahita mubwira ko byanze kandi nkaba nta wundi muntu nahasiga. Uramenye mama we, uramenye rwose, ntabyo nanze pe. Yego weekend yanjye urayivangavanze, ariko uri inshuti ntakwitesha ntanatesha kunezerwa n'umukunzi wawe ku mazi magari. Ndahasigara rwose. Ese ubundi ubwo muzagaruka ryari ko numva washyizemo ntibyakonje? Aha ngo nyuma y'icyumweru. Urumva ntituzahama ahantu hamwe, tuzabanza aho ngaho nkubwiye, ariko nyine tujye na Karongi n'ahandi nyine. Mbese muri make mugiye muri tembera u Rwanda. Si ubwo waretse kunserereza. Uri umuntu mukuru bihagije mama we, nizere ko uzi ko uzabyitwara muri kumwe n'umusore mukundana muri babiri. Ibyo ushaka kuvuga bireke nkubwire iby'akazi mwize. Hari umukiriya mfite ni nawe wanzinduye, hanyuma ivarizi ye nari namaze kuyikora no gushyiramo ibikoresho byose by'umwana akeneye, kuko twari twarabivuganye twabipanze neza. Ni iriya nyine yanditseho Cadette. Yego. Fagitire nayo ndaje nyigukorere nyigusigire, hanyuma ahubwo ari bwohereze umumotari, ntabwo ari buri bwiyizire, arayohereza umumotari ayimushyire, sibyo? Niwe wari umpangayikishije wenyine, abandi rwose buragenda ubakira. Nta kibazo rwose Glory, urabizi ko mpari ku bwawe inshuti yanjye, ariko uzi ko umuntu ufite isoni nyinshi cyane. Sose undeba nkaho hari icyo nziho. Ariko bana yanjye iki nkuzi yose Glory, ahubwo ko wikeka muko ubundi ubwo nako genda we gutuma undi mwana akomeza kugutegereza. Erega mwizerwa ngira inama, urabizi ko narezwe n'umubikira tukabana mu rugo rw'ababikira, nta buzima bwo hanze nzi. Ndabizi inshuti yanjye, wasohokaga mu kigo cyabo uje ku ishuri ukaza witwaye nkabo, kugeza umunsi wahuye na Sugira wari ukitwara nkabo. Ariko ubu noneho sinzi pe, ni uko njya kugira icyo mvuga ugahindura ikiganiro, ariko nakurekanishije. Ukunzi niko nkiri mwize, nabiri uba ubona byo tubizo n'Isugiro nyiyenzaho, njya kubona nkabona arantunguye ngahita numva ndababwa umubiri wose. Ubu ndeba sindemera akankoraho gutya. None ngira inama, nitugerayo mfate icyumba cyanjye afate iki? Niba utankumbura basi ujye umenya ko ngiye ngukumbura Sugi. Kugenda ukava ku murongo koko icyumweru cyose uzi neza ko nta bundi buryo tuvugana aho uri gukoresha interinete koko. Ubwo urumva uvuze neza koko sheri? Ngo njye singukumbura, maze ndagukumbura nakubura amarira akabunga mu maso. Nawe ngo iki? Oya tuzi uramfite sha. Sha Sugi, ntakubeshye rwose, hari igihe ku rukundo rwawe nkumva biranyobeye. Oya se. Urabizi ko ngira akazi kenshi, ariko muri ako kazi kose ingerageza gushaka umwanya nkaguhamagara, ariko wowe kugira ngo uzampamagare biragoye pe. Noneho gutinyuka ukamara icyumweru cyose waravuye ku murongo ni icyaha gikomeye wakoze Sugi. Mucyo wanjye nyumva neza, n'impamo y'Imana ndihanye pe. Rwose ikibazo cy'amasaha cyambangamiraga ndagisibye burundu, nzajya nihangana mbe ndetse gusinzira ndyame tuvuganye. Ndabizi rwose ko hagati yacu harimo intera ndende Sugi. Iyo ntera igatera gutandukana kw'amasaha. Igihe uba ukeneye gusinzira nibwo ngiye mba mbyutse, kandi nkeneye kukuvugisha ngo mubwire uko ijoro ryagenze, uko naraye nkurota ijoro ryose wasuye n'udutembera mu busitani bwiza, ukanyuzamo ukanterura, cakara ukakihumuriza, hanyuze ukakampereza. Nyine Sugi mba nshaka kukubwira ibyo byose. Gutumye umutima wanjye wirukanka ibirometero byinshi mu kanya gato mucyo, wajya umbabarira. Genda. Erega Sugi, ndakumva. Sinzi icyo wari wisize umunsi duhurira mu bukwe bw'inshuti yanjye, kuko wantwaye umutima, untwara ibitekerezo byose, mbese sinzi pe. Nibyo ndabyibuka nk'ibyabaye ejo shahu, nubwo hashize imyaka 4. Umukobwa wari wambariye umugeni yaberewe kurusha abandi bose, asa neza cyane, nanjye nambariye umusore muhagaze iruhande mfite amasoni nk'aho ari njye mukobwa. Maze tugeze imbere y'urusengero taro y'inkweto ibirabinkoreye neza cyane. Maze taro y'inkweto sha ibirabinkoreye neza cyane, ifatwa n'akantu k'akatsi iratsikira ndamusama ntikomera ntugasitare mukobwa uruta abandi. Numvise niyongeye ibiro nka 5. Uba nari nabuze aho mpera nkumva uvuga. Ari nabuze aho mpera nkumva uvuga. Sha, ntakubeshye, ndakomeje kumva ntashaka kureba umusore wampaye ngo mpagarare iruhande, maze bituma nubura amaso ndamwitegereza, kuko nyine yaramfashe mu maboko ngo ntagwa. Mbona ni umusore mwiza utagira uko asa, w'amasoso n'amazi ataranduzwa n'ivumbi, n'ijwi ryuzuye ubugwaneza, mana yanjye. Nawe wari wankunze kanyagwe. Ceceka, mbese numva mu mutima nsaze. Mana, Sugi, ni ukuri uwo mutima uzahorane pe. Nibuka cyane ko wahise umfasha kwicara ntukurikire uko abageni basezerana, ahubwo ukirukira muri farumasi ugashaka umuti ukaza ukamasa ikirenge cyanjye. Ntabyibagirwa pe. Aha, mucyo wanjye. Karame, Sugira wanjye. Buriya kiriya gihe ucyubura amaso ukandeba, sha, nahise mbona ko ari wowe nari ntegereje pe. Nahise mbona ko ari wowe nyine mu buzima bwanjye. Umutima wanjye wasaga n'usinzire wahise ukanguka utangira gutera ugutabaza ngo banguka, banguka, banguka utabare. Yavuga, mana yanjye. None se Sugi? Ndakumva mukunzi. Nubwo mu muco batubwira ko umusore ari we ubanza kuvuga ijambo, ubu ndibuze nawe nciye umuco. Icyo wavuga ukawuca ni nk'irihe se ubwo? Nyine uko imyaka ibaye myinshi nkaba narategereje gufata iya mbere ngo umbwire uti mucyo wavuye mu byo urimo ukaza tukubaka urwacu, reba none nkaba numva ngiye kubyivugira koko. Yewe, guhita uruhawe waragaye ntawe bihuriye no kwica umuco. Kandi nyamara numva nanabibuze, ahubwo inyana yarihaye kuzimiza ntihumve icyo nshatse kuvuga. Cyane Sugi, ko nta butumwa unyandikira ngo mbusibe, amagambo tuvugana nkaba nyandika ku nkingi z'umutima wanjye. Ariko se ubwo bivuze ryari? Reka nkwibutse ngo nakubwiraga ngo ndambiwe kurara nigaragura uboshye uraye nabi, wumvaga nkubwiye iki? Yaay. Ariko rero nawe uraziriza ugakabya chéri. Noneho reka nerure nkubwize ukuri mucyo, ndagushaka hafi yanjye, urumva, ukambera umucyo umurikira umutima wanjye ugatuma nuzura umunezero, ijwi ryuzuza imbaraga mu ngingo zanjye, nkabaduka ntibakwe ngakora cyane ngo hato ntazagutuza mu mburabuturo, urumva? Ndumva. Nkumbuye impumuro yawe ituma ntuza ngatunganya ubutumwa natumwe n'abankuriye mu murimo. Mbwira rero, tubishyire ryari? Ndavuga nyine ubukwe bwacu Sugi. Ubukwe? Iyo mpamagaye anyishyuza uwo musore mpora muratira simure n'ifoto byibura ngo murebe, numva ntazi pe. Ariko se chéri? Karame. Wari njye ugena igihe kuko kandi ariwe udahari. Kuza se njyewe ugira ngo byansaba iki? Nta kindi, ni itike gusa, kandi aho nakoreye sinayibura. Nanayibuze, ababyeyi bambyaye barakuze cyane, kandi bambyaye ndi umwe, nta wundi bakoreye utari ngiwe, ntabwo bamburira itike. Sha mucyo, jya ku bwanjye naje waza tugasezerana tukabana. Ah, ariko se ubwo ibyo uvuze urumva bishoboka koko Sugi? Gusezerana se ni ugukanda kuri interrupteur itara rikaka? Ah, icyo bisaba ndakizi rwose mukobwa nkunda, urumva, ndashaka kukumvisha ko kubushyira vuba bishoboka, ntacyo byaba bintwaye rwose. Yeee, ahubwo ibyo. Sha, rero ndumva vuba bishoboka cyane ari mu ntangiriro z'umwaka utaha, kuko nibwo nshobora kubona congé y'igihe kirekire. Ikindi kandi naba naranateguje ababyeyi banjye nabo bakitegura. Oya, uko ubishaka yuko rwose mukunzi mwiza. Sugira. Ndakumva mukunzi. Rero hari ikindi nshaka kugusaba. Nguteze amatwi mwiza wanjye. Nyine urabizi ko twahuye naje mu bukwe bw'inshuti yanjye, kandi tukamenyana mbura igihe gito cyane ngo ngaruke mu buryo ntabashije kukwereka ababyeyi banjye. Ndabizi. Ndagusabye uzashaka akanya nkurangire iwacu hagere ubasure, sibyo? Ubamenye bakumenye. Nyine ibyo byose bikorwa mbere y'uko asesekara kuri ubwo butaka bw'iwacu. Ese ugira ngo hari ikibazo mbifiteho? Sugira! Nari ntegereje ko umuha uburenganzira. Kuri telefone. Sheri. Kuri telefone man. Sheri. Dore wa muginga ngo ni Gadi igihe aziye kandi ari buzamperekeza di. Ngaho se Pepera umukunzi wanjye ga. Komera mucyo. Ni meza cyane ndashima Rurema kabisa. Cyane nawe impamvu uyu muswa yabuze kumbe yaburiye kuri pe. Namuhamagaye eba namubuze pe. Nta kibazo. Ni uko ugiye se? Uzi ko tumye ahita kupa we. Ko ntari umukobwa se ngo aramfuhira urumva hari ikibazo kimwe. Bababwire ubukwe bwashyushye Gadi we. Shaka kositime nziza kuko sinzakwemerera kwambara inkodeshanyo. Ubukwe? Umva ngo iki? None se mbwira nuwe mukobwa muri babandi babiri? Ni mucyo wanjye sha. Ukuntu yabaye mwiza yo kanyagwa. Nta nisoni ngo ni mucyo wawe Sugi. Ariko Imana ikunda nakirankunda. Cyo uravuga utyo wibagiwe ko umaze igihe warasohokanye umukobwa w'abandi koko? Sha umwana w'umukobwa sha. Umukobwa unkunda nk'inka imwe wemeye kwimena inda yari yaririnze ubuzima bwe bwose. Aranyemerera agaseke ngira nyamba ndagapfondora buhoro buhoro none yanyirunduriyemo burundu. Mwereke imitoma yanyandikiye se. None utubukwe na mucyo wawe nta nisoni. Ariko ndabaye igitego mu bahungu ndakarindagira. Mukobwa uzamugenza ute koko? Ubwo uzi igihombo ugize sha Gilbert? Igihombo bwoko ki? Cya kibanza kiri hirya hayiwanjye nakwingingiraga kugura ukiraza Nyanza. Ejo barakishyuye sha. Yaba tata we. Utabimbwira nari ngishakisha amafaranga wambwiye bashaka ngo nyabahe duturane. Meyo. Haje umusore ufite gahunda. Akishyura miliyoni 10 nizi. 14 zose muzehe. None ko nakuvuganiye ngo ukigura 10 zonyine ukirya imyotso. Yaba tata. Ntibakijyanye ukirindagira mu mujyi ngo aho uracyabitekerezaho. Ngo urumva udashaka kujya iwawe wambutse Nyabarongo. Ubu ko tuyambuka se shaho utubiki? Umva muze no kuri nari ntarabona amafaranga pe. Nawe ayo magambo yo ni rwa rurimi rutabura icyo ruvuga. Ukuntu nari nagikunze rwose ntakereka n'inshuti yanjye Sugira akagikunda. Mana yanjye. Umva rero Gilbert nkubwire. Niba ushaka gufata icyemezo ntukabanze kugisha inama abasore nka bariya bigize abanyamugi cyane baze no bambaye ibidarubindi bya fime amakabutura n'inkweto za sandari. Urumva? None muze ndakumva. Muri weekend abantu batagiye mu kazi ugira ngo bambare iki koko? Aho ntugira ngo abasore bose bigize abasaza nkanjye. Oya rwose birasimbikunda n'ubusonga rero. Oya. Vuga ngo abantu bakuze ahubwo nimworoherwa no kwakira impinduka. Impinduka zo guta imyenda sha. Ahaha. Guta imyenda bya. Oya naho ubundi rwose mugenzi wanjye nubwo ubona yambaye kuriya ni umusore w'umuhanga mu byo akora. Kuko akora akazi ashinzwe neza. Ndetse aherutse no kuzamurwa mu ntera mu kazi da. Ni akazi ke ntibimubuza kwambara nk'abana bakiri bato kandi akuze. Ese buriya ari munsi y'imyaka 30 sha? Ahubwo se kuzi imyaka ye nk'uwamubyaye. Niyo rwose arayuzuza mu kwezi gutaha. Ahubwo uranyibukeje muzehe Rwiririsa we. Nyibukije iki se sha Gilbert? Unyibukije ko afite fiancé wo mu mahanga kandi yatumye undi mukobwa mushuti we ngo kumushakira impano ku munsi we w'amavuko. Nkaba nari naramwemereye kubimufashamo. None niyiziye hano. Yaba kandi bya bindi mpfa nawe. Umukobwa wanjye ntaherutse kugira nyina indindagizi neza neza. Gute? Akatwoherereza imodoka tukava tukajya mu mujyi batubeshye ngo turahamusanga. Twagerayo tukahasanga abandi bantu yagiye atumaho. Abo biganye mu yisumbuye, abo biganye mu mashuri abanza, abo bakoranye atarajya kwiga iyo hanze, nuko bakatumenaho ibintu bimeze nk'ufu tukumva barariringe ngo happy wedding anniversary. Kandi rwose twe ntabyo twari twitayeho. Ariko muzehe Rwiririza rwose kwera umukecuru wawe mubanye neza kandi mukaba mukundanye. Ni gute mwibagirwa umunsi wanyu wo gushyingirwa wo kwibuka n'umwana wanyu koko? Soko twari twawibagiwe sha. Oya, none se mutabibagiwe. Twarawuzirikanye. Tuzinduka kare tujya mu misa mu gitondo gushima Imana. Duha padiri amakuru impeta zacu azongera umugisha. Yego. Turaza twinywera akagage umugore wanjye mwiza yari yashigishe. Baze dore. Bigeze ku gicamunsi izo nkonkobotsi nibwo zaje kuduhururana. Ariko se nibura nabaye impano nziza. Cyokora yarayiduhaye da. Iriya modoka nziza n'umushoferi wayo. None ubwo icyo ugaye mu byakozwe n'iki rero? Niyo mihindo y'abubu nge ntakunda Gilbert we. Rwose. Usiko ngiye kuzagabanya kugendana nawe neza neza. Kubera iki? Utuma nanjye ntekereza nk'abasaza rwose. Gukorana nawe nkagendana nawe igihe cyose nkisangana nawe. Na weekend nk'iyi sindyame nkazi no kukureba. Ituma ntamenya ibigezweho pe. Se ngiye kukubeshya. Ahubwo se shaje Gilbert. Karame muzehe. Uri umusore nzi neza ko ufite gahunda wanyemere nkaguza n'umukobwa wanjye mwiza ukazamubera umuntu. Uramenye utabeshya uwo mwana w'umuhungu akishyira mu myanya kandi umukobwa wacu yaratanze umutima yo kuwundi rwiriri. Uhise we kandi ateye aturuka. Ngo nturuka he? Ni kuwanze. Ndakumva mugabo nkuye. Uraza habe no gusuzuma umushyitsi ugahita winjira mu kiganiro uryo. Twari twabonanye ariko ninjira rwose twahuye turaramukanye. Rata Gilbert, umukobwa wacu afite umusore bakundana ndetse bateganya no kurushinga. Ibyo byabaye ryari? Bibera ariko ntabizi. Nanjye abimbwiye vuba aha. Ese ko igihe cyose ahamagara wagiye cyangwa wasinziriye, ubundi umenya amakuru ye ryari koko? None se wanze hari igihe ntarara ahangaha ku buryo wowe nawe mwamaze gufata icyemezo cy'uko agiye kubana n'uwo muntu ntazi mutanangishije inama? Umbandirwe ndarivure mama we. Wageraga ngo urare he? Nanjye nabibwiwe nti ndanamubwira ntese mukobwa wamunyeretse ku mafoto, ati reka nzaza vuba mubazanire. Kunteba se nkaho hari uruhare mbifitemo Musa. Niko nuko numvaga nta wundi wambera umukwe atari we Gilbert we. Umusore nzi neza w'umuhanga w'umunyamurava witonda rwose. Muzehe Rwiriza rero uramenye utaziteranya n'umukobwa wawe. Umuntu bazabana ni amahitamo ye saa yawe. Yampaye nka data. Nikoze sugi. Ndakumva. Amazi yose twari dutumijeho mu kanya yarateretse ubayasubijeyo cyane. Ahubwo ntumirizaho nandi. Gaho. Urayanyoye cyangwa? Ntayanyoye da. Urayanyoye urayamaze. Ntumirizaho nandi. Abuzisha ubu wazanywe mu kabari no kugotomera amazi mana. Amazi bugeze. Nta nzoga nshakaga. Cyangwa inzoga. Cyakora wowe bakuzanire winywere nta kibazo. Hushye. Ako ntacyo. Banza usobanurire iby'ubutumwa bugufi wanyandikiye kuko rwose uretse kuntera amatsiko nta kindi kirimo. Nakwandikiye ntiduhurire muri aka kabari tuganire kuko zanyakiye. Ese ni nkizakwakiye uko nanaguhamagaye ntunyitabe. Ariko rero nawe si amatsiko. Twamamagaraga buri kanya nkagira ngo inzu tubamo yafashwe n'inkongi y'umuriro. Oya ariko nawe shyira mu mwanya wanjye Sugi. Nkwandikiye ubutumwa budasobanutse wakumva umeze ute koko? Nari nkubwiye aho turi buhurire n'isaha se ikindi washakaga ni iki? Ngaho mbwira rero. Ambwira ngo zakwakire ni nkizakwakire. Ga zanyakiye pe. Impamo y'Imana sinzi uko ngomba kubigenza. Ibikise? Urumva nasohokanye n'umukobwa w'abandi tumurana iminsi ku maso. Turya ubuzima turyoshye ibintu ari terebye. Kandi rwose singiye kumubeshyera ngo nundi wundi. Ninjye pe, ninjye warikoze. Ca umwana agaseke kabandi yari yarakarinze neza. Mwiyenzaho mwizeza urukundo aranyizera nyiha wese nanjye ndagapfundura sinakubwira. None ishyano me byaraguye. Uretse gato. Nakubimbwire neza sha utabica ku ruhande uretse ngiye no gusoma icupa ariko reka mbindiritse mbwira. Shaga. Gloria aratwite pe. Aratwite. Ariko kuko kuki abakobwa bitonda bagwirwa n'ibibazo koko? Uriye mukobwa umuteye inda neza ko nta na gahunda ufite yo kubana nawe. Kuva namucokoza wagira ngo namwibaburiyeho. Umukobwa yava mu kazi ke nataha ataje iwanjye guteka akangaburana nawe wahaye. Kandi rwose ibirangirira aho ngaho akanama no ku bidahingwa ku buryo byageze aho bikenda no kunteranya n'umukunzi wanjye. Ngo n'umukunzi wawe? Mucyo nyine. Ko yarampamagaraga akambura bitewe n'uko nabaga nashyizweyo ndi mu yindi mirimo nagororiye. None se Sugi, ndakumva. Kugeza ubu kugira ngo nkubwire ko ibyo uvuga numva bidasobanutse pe. Urumva? Utese. Uragira uti n'umukunzi wawe mucyo. Ukongera uti Gloria aratwita umwana wawe. Niko bimeze ariko. Gloria atwita umwana wanjye. Uko ubibona muri ubu butumwa bugufi yanyandikiye. Reka ndebe. Do. Kirareba. Ari Gloria hano. Urasa kubireba neza rwose. Kandi mu by'ukuri umukunzi wanjye by'ukuri dufitanye gahunda yo kubana ni Mucyo. Akira telefone yawe kera. Ariko ntabwo nkumva neza Sugi. Sinkumva pe. None se mbwiza. Sibyo. Gloria we wamuteye utamubwira ko umukunda. Nizo ushaka kurya akanyoni ntabanza akakita izina. Ariko ntukabura ubwenge. Ndababaye nuko. Urakabyinira ukakita izina. Gloria uriya ni umukobwa witonda. Wagukunze akizera ko muzabana, rero mpamvu y'icyizere cyinshi yagize akakwemerera kwinjira aho abandi bose batigeze binjira mu buzima. None nyumvira. Ariko rero nyine Gadi bikwigira nkaho utari umusore mugenzi wawe. Ndi umusore mugenzi wawe ndabizi. Turi n'inshuti pe. Ariko rwose nananiwe kwifata sirahemukira umukobwa w'abandi witonda. Bizi neza ko tutazana abana. Urumva? Mva abafite amaduka naguramo umuti wo kuruhura umubiri wanjye rwose. Barahari ni benshi. Nagenda ngatanga anjye nkaruhuka. Ariko sinizeza umuntu urukundo rudahari. Gade ko tuzeranye. Ubu tuvuga ko nta n'umukobwa n'umwe uraza. Tumaranye igihe ngaho nk'urugero. Urumpe? Wa mukobwa ni Nete mwakundanye. Yewe gusuraga byagendaga bite? Byagendaga bite? Uvuga ubwe niwe sinahitaga njya gufatisha filime. Oya nyine umva nkubwire. Uwo nguwo uwo mukobwa ni Nete. Niwe watangiye gahunda yo kugira icyo dukora. Urumva? Yananirwa kwihangana nanjye nkamukemurira ikibazo yari afite. Urumva? None ikindi gihe cyose twaririndaga rwose ngo hato tutazazana umwana mu buzima bwo kuri iyi si, tuzi neza ko nta gahunda yo kubana ngo tumurere dufite. Urumva? None wowe uteye umukobwa inda ufite gahunda yo kurongora undi, ubwo uwo mwana koko nyine wowe umva nkubwire. Ngira inama ko rwose ubu tuvugana mu gihe kitarenze amezi 3 Mucyaraza mu gihugu azanwe n'ubukwe twatangiye gutegura. Nuko tutarabimenyesha ababyeyi ariko ari hafi gusesekara inama. Urumva nakugira inama imeze ite koko Sugi? Nawe urabyumva nubwo Gloria ntwitiye sinamubeshya ngo azambere umugore kandi naramaze guhitamo azambere umugore. Ko wari ubizi neza ko mutazabana wakabaye waririnze kumutera iyo nda Sugi. Urumva? Usugiye kubyara umwana umurekere nyina amurere wenyine kweri. Aha. Ungutse igitekerezo. Nase ahubwo wamubwira akayikuramo kugira ngo byitwe ko mwica ubuzima kandi atari byo nari ngambiriye. Kafu nkweto reka nigere kwinywera inzoga numva ibyawe ntazi ibyo ari byo. Babara ndakwigize nkizerwa we. Bivanaho wakabyara we. Ubu nazinduwe n'ubusa koko Gloria. Uzi kuzinduka mu ruturuturu nkajya ku isoko guhaha, mwaza nkagutekera potage kuko nzi ko umaze iminsi urwaye utarya. None nayo urayanze koko. Ndakwigize bivane. Komana yanjye ibyo birungo birahumura cyane. Gloria, urumva ntacyo wambwira koko? Urumva ntacyo ushaka kumbwira? Yewe dore mbese wowe nyine. Gloria ndabizi narabuze kubera akazi maze iminsi mfite. Muri iyi minsi twahawe inshingano zo kwegera abaturage bituma tumara igihe tuzenguruka mu ntara zose twigisha abantu ko bagomba kwisabira serivisi bakeneye bakoresheje ikoranabuhanga. Wananyandikiye umbwira ko urwaye ariko nta kintu ari kubikoraho pe. Nibyo ya mezi 2 dusa naho tutabanye muri iyi nzu. Irungu ryari rigiye kuyintsindamo. Gutsinda muri te kandi mu kwezi nagiye Musugi yararaga hano hafi buri munsi. Akorera umwizerwa w'intera isoni. Ahubwo se shaho ubambwiye ko urwaye. Ni icyo umpishe Gloria. Iyi nkuru nzatinyuka kuyibwira mama Piyo gute mwize? Inkuru y'uko urwaye se? Gloria urwaye indwara idakira. Kristo mwami we. Gloria nshuti yanjye ntungire kuriya mutindi ngo nisugira yakwanduje virusi itera sida. Ko mbega ngo uratekereza ibintu bibi Mwizerwa we. None se n'icyo utinya kubwira mama Piyo, uwo wakubereye umubyeyi wakwitangiye akagutoragura umuryango wawe wakwanze nyuma yo gupfusha ababyeyi bawe, akakurera nk'umwana we yibyariye, urumva ari cyo watinya kumubwira koko? Erega buriya ari inshuti magara ya mama. Bari bariganye ari inshuti, niyo mpamvu ankunda cyane. None se inshuti yanjye urwaye iki? Ntukajye utatinyuka kumubwira koko. Do akira Mwize, akira irebe. Ibi ni ibiki mbonesha amaso yanjye Glory? Wowe se ako gapimo n'akawe? Baba tata we, niko bimeze ubu ndatwitesha. Nta yindi ndwara arwaye. Mana yanjye, nabanje kujya ngeze ari mugoroba wumva ndakonje cyane, nkibaza impamvu bikanshobera. Uzi ukuntu nakundaga yogati ya vanilla. Umva narayiguze ngize ngo ndasoma isesemi irazamuka, ndagenda ndarukinda ndayeza. Abo dukorana hariya mu mujyi bose bayobewe icyo nabaye. Kuva uwo munsi rero nyicika nkaryama nagira ngo neguye umutwe mu gitondo ngafatwa n'isere. Wagacucu wese kuki utampamagaye? Ko ibimbwira nayo guhita nkeka ko utwite nta kabuza. Sinigeze mbikeka habe na gato. Mana yawe, kuko naravugaga ngo Imana ntabwo yabinkora Mwize. Imana ntabwo yabigukora. Sinaba naririnze ubuzima bwanjye bwose ngo nirekure ejo bundi kubera urukundo rwaje rwaka umuriro. Ntirunkundire kwihangana ngo bihite bigenda gutya. Imana murayikirana inshuti yanjye. Icyo yagukoreye nk'umuntu wayo, nako nk'umukobwa wayo ikunda, yaguhaye ubwenge wagombaga kubukoresha rero, urumva ukihangana muri urwo rukundo, ugasaba uwo mukundana kwihangana nawe kugeza amushyingiwe, cyangwa mugakoresha uburyo bwo kwirinda gusama, nabwo bwabonetse kubera ubwenge yahaye abantu. Ntuyirenganye rero rwose Glory. Ntacyo nyishinja pe. Nuko rero ni jyewe Mwize, ni njyewe ubwanjye rwose. Nashoboraga kuvuga oya, ariko twari babiri turebana mu maso. Umusore unkunda ambwira ko ankunda kandi nanjye mukunda ku buryo ntashobora kumubabaza. None se umaze kubimenya warabimubwiye? Tekereza ko kuva mbimubwiye hashize icyumweru cyose Mwize. Hanyuma mesaje naramwandikiye ntiyayisubije. Kuri WhatsApp naramwandikiye ntiyasubiza. Ngo iki? Kugeza ubu ndamuhamagara akambwira ngo arahuze ngo ari bumpamagare, bikarangira atampamagaye. Oya rwose we, Sugira ntiyabikora. Sugira aragukunda ntiyabitinyuka rwose. Birashoboka ko koko afite akazi kenshi akaba ariyo mpamvu. Ariko mama, ndakumva mwana wa. Uzi ko wangize mutima udakumbura mwana wa? Niko ye. Igihe cyose uvugana na nyoko ntari nkaza mbwira amakuru yawe. Papa, nukuri nanjye nari ngukumbuye. Kuko bana muri weekend wasuye mu matiriningi nk'abajene rwose. Uba bavuye muri siporo karama we. Urekeye inshuti n'aba basore wagize urungano rwawe se papa? Aha, basiba hano se ko ahubwo buri weekend aba yabatumiye. Yewe, ndanezerewe cyane ni ukuri. Ndabona ntacyo mubaye. Ababyeyi banjye aho gusaza murabo batoto rwose. Ni ukuri. Mama, ndakumva. Ni byose. Papa reka ntiwavuga. Ahubwo nene, ubucune sana batazamugupapura. Baragushyitse. Ihoho ryanjye niwe ndeba wenyine. Ngaho se mukobwa mwiza tubwire rya jambo. Ijambo? Mwaretse nkavanaho video ze nkabibabwira tutarebana mama. Kuva ndende ngahita ngira isoni. Oya da. Urarivuga turebana amaso ku maso. Nyine. Ariko sundi mama. Ndakumva. Byivugire. Nako nari nakubwiye ko ngo uhamagare uri wenyine ukaza kumbwirira papa. Ngaho bivuge rero dore arahari. Ariko se ubu intera iri hagati yanjye nawe urumva nakugira nte mukobwa? Ko utari hafi aha ngo ndagutera urushyi. Yahaba se bwo wari umukubita rwiriri. Umukobwa wawe wakuze aricira nikubite. Ngaho vuga mucyo. Kuko ijambo ufite n'ubundi Se yari aritegereje igihe kirekire. Naho namubwiriye ko ufite umusore mukundana ni nkaho atabyemeye. Ngaho byivugire. Nari ntegereje ijambo mbwiwe na nyir'ubwite. Wanziga nishakiye ndamuzi, hari ubwo wamuhamagara yakubonana n'umuntu agahita ambwira atyo, kandi wenda ari inshuti isanzwe yababonanye. Umva mbese. Papa. Karame. Umukunzi we ndamufite. Kandi rwose dufite gahunda bitari kera. Ngaho tuzi umutima rwiriri. Wahoranaga amaganya ngo wirirwa usabwa abakobwa b'abandi kandi ari urungano rw'umukobwa wawe. Ngaho tuza. Niko se Mucyo? Karame. Uwo mukwe se muri kumwe iyo nuwo mwahahuriye niho akomoka nuwe? Nubazi wacu kandi naho atuye. Uwo muntu uramuzi neza Mucyo? Saraje guhata ibibazo rero. Nanjye reka musubize mama. Musubize rwose. Papa. Ndakumva. Urumva arashize igihe kitari gito tumenyanye. Twahuye igihe nazaga mu bukwe bw'inshuti yanjye. Rero murabyumva ko hashize igihe tuziranye. Bivuze ko mwahuriye mu bukwe rimwe gusa none ukaba uvuga ngo murakundana? None se abantu bakundana ariko bawishyura zingahe papa? Twahuye icyo gihe kandi iminsi namaze twaraganiraga, naho ngarukiye inaha twakomeje kuvugana kenshi. Nyine urukundo mufitiye rero runyemeza ko ariwe tugomba kubana. Ariko se uramukunda mwana wa, cyangwa nuko wumva igihe kigeze ukaba ukeneye gushaka gusa? Sugira wanjye ndamukunda cyane mama. Kandi nawe arankunda. Karabaye. Imana ishimwe. Aha. Urumva yamaze kuba uwe. Hari icyo twarenza uretse kubashyigikira tukabaha umugisha wa kibyeyi tukanabasabira uwa Nyagasani. None se ubwo aha nako Mucyo mwana wanjye ndakwinginze ntuzadukorere bimwe byo gusabisha umukobwa udahari. Oya. Nabiteguye neza nzaza mama. Kaze neza mukobwa mwiza. Erega ubu wanziguye ureba yarira ntugire ngo. Mama nturire rwose ibyo nigaga ndabirangiza muri uku kwezi. Yego. Nzatangira gusaba konje ku kazi. Urumva? Ku buryo nzaza mfite nk'amezi 3 muri ayo ngayo ni nabwo ubukwe bwanjye buzaba. Yego mwana wanjye. Hanyuma se ubwo uwo mugabo wawe ubukwe buzamara kuba ikiruhuko wasabye mu kazi kirangire ugende umusiga ino? Oya. Ntabwo ariko bizagenda papa. Nzagenda tujyanye kuko yatangiye gusaba ibyangombwa. Yego rwose. Urumva nimpagera tuzihutisha gusezerana mu murenge kugira ngo ibyangombwa bye byihute. Nubwo namusiga nta gihe kinini cyashira atasanzeyo. Ndumva ariko wamusaba akaza kudusura nubwo udahari tukamumenya. Burya njye nawe turi umwe koko mugore wanjye. Icyo nicyo naringiye kuvuga. Abwira uwo mukwe azaze hano tumenyane. Cyane rwose. Tuvugane tumurebe. Yewe nimvuga ko uyu musore Sugira nubwo ari inshuti yanjye ntari kumwe nawe rwose unyumve. Ariko niba utari kumwe nanjye babihamanye mu mutima wawe ukareka gushaka kunsibira amayero no kwa Gilbert. Umva mwembi muri inshuti zanjye. Ubu rero ndi hagati yanyu ngo mbumve. Urumva neza? Gilbert. Reka nkubwize ukuri. Sibyo urabizi sinjya nkubeshya. Oya mbwira. Sugira uyu nguyu ni inshuti yanjye. Nawe urabizi ni inshuti yawe. Nta kubeshya ibyacu byarenze ubucuti busanzwe tuba abavandimwe. Sibyo? Wowe nge nawe. Urabyumva? Nubwo nkubwira ngo utonganya ndabizi ko turi inshuti cyane kandi turi byarenze tukaba n'abavandimwe. Twariganye mu mashuri yisumbuye, twigana kaminuza, twisanga muri uyu mujyi wa Kigali twembi tuje mu kazi, biba ngombwa ko tubana. Keto turayisangiye twishyuramo, urabizi. Tumaranye igihe kitari gito. Ndabizi rwose nabamenye muba. Muri make ubu Gilbert umugize umucamanza ugiye kundi. Oya tuza ariko. Ibyo by'ubucamanza biri. Sinzi niba nabyita kumukuregera cyangwa se kumugisha inama. Bwira rwose ga. Umva rwose Gilbert. Mbere yuko ejo twatse imodoka twembi tukaguherekeza kwa sobukwe sha wowe Sugira. Ndamwita sobukwe kuko nyine nkurikije ibyo twaraye tuganiriye umukobwa we niwe mahitamo yawe. Sibyo? Ukundi gari wowe se waritse nkabyivugira. Dadi we. Wivunika ubwo yemera kubyivugira. Ngaho vuga rwose vuga Sugi. Vuga pe. Ariko uko nzi Gilbert ntari bugushyigikire. Aho vuga. Rata Gilbert. Nago akanya rwose. Oya namuretse. Nashaka nicere hino hangaha rwose avuge. Okay. Dore mu minsi yashize njye na Gadi uyu nguyu twatashye ubukwe bw'umukobwa uba hanze wari washatswe n'umusore twakoranaga witwa Hitimana, ubu ngubu yaranagiye. Yarigendeye yibera hanze yasanze. Hanyuma iyo ngiyo. Muri ubwo bukwe rero mamenyanira n'umukobwa mwiza koko. Bigenda bite rero? Umukobwa umaze imyaka itari mike mu gihugu cyo hanze ariko utarigeze ahinurwa n'amahanga. Hanyuma biza kugenda bite? Mwiza pe. Vuga ukuri ko wahuriye n'uwo mukobwa mu bukwe wambariye Hitimana, umukobwa nawe yambariye umugore we. Ndabihakanye se, ndabihakanye. Komeza nkavuga. Komeza nyine urase ku ntego. Mbwira wowe. Niko byagenze rwose. Twahuriye muri ubwo bukwe. Ndabyumva. Uwo munsi umukobwa rwose twarakundanye turahuza mu bintu byose. Kandi turateganya no kubana, ari nayo mpamvu nyine mbasaba ko ejo muzamperekeza gusura ababyeyi be. Se nibyo. None se Gada habona ikibazo ni hehe? Nyine se katari wowe wa mbere ugiye kurongora umukobwa muhuriye mu bukwe gutyo. Hakaba atari wowe ugiye gushaka umukobwa wibera hanze. Abasore benshi barashaka rwose kandi bakagenda bakabana neza. Hari n'abo tuzi bamaranye nabo imyaka kavuga. Ariko Gilbert koko waretse kuko Sugira ataravugaho ikibazo kiri. Ntaravuga kandi natinya kuvuga. Nuko hari undi mukobwa wanyihambiriyeho ngo arankunda da. Ariko se ubwo nkawe abantu hejuru umujinya ntakumbabaje. Uravuga ngo umukobwa yakwihambiriyeho uzi neza ko ari wowe wamubanje sha. Niko ariko Sugira iyi modoka twicayemo ni iyande si? Yes. Gilbert ngaho nabihakane tu. Siko iyi modoka irimo udutako tumeze nk'utw'abakobwa. Nuko ari iy'umukobwa. Umukobwa mwiza sha Gilbert, umukobwa witonda, umukobwa warezwe n'umubikira akura ari nk'umubikira, bimutera ubwitonzi burenze bukenewe. Iyi mvura batongo ni ingetura ngo nisugira sha nibyo yuririyeho irangije namubeshya urukundo, imubeshya urukundo rudahari. Aha. Ye kunyurira. Gilbert uraseka mu bikomeye kanarasohoka ibuye tayi. Uraseka mu bikomeye. Aya, ntabwo ari byo rwose. Ndakwiginze wigenda Gade we, mbabarira rwose wigera n'ukuri, mbabarira mbaze se cyo ubundi ngusobanurire. Oya, hari gusa ubundi wowe ufashwe n'ibiki Gilbert? Nawe wishaka kumbabaza useka. Iyo tuba turi mu kabari tunywa nari kugira ngo wasinze. Reka mbaze sekeye we. Ntabwo byumvikana. Nukuri reka mbabwire. Iki gitutsi Gada ngo tuzagira hasekeje. Sinari ko umuntu w'umusore yatukwa ngo ni ingetura. Ingetura mbi aho ni ingetura. Hagize umwezi ikindi gitutsi kiza. Ni inturi ni nimburuburu. Wowe wisukira naso. Ubu ngubu nuko barabuze uko kugenza. Ariko ibyo nakagukoreye igihe bitewe n'ambabwira ukuri mwahungu. Ko umujinya gufitiye urarenze. Gade nubwo se ariko birashoboka ko Gade ari mukuri pe. Kuri kigaragara rwose uteretse abakobwa babiri. Niko bimeze. Kigaragara rwose. Oya. Ibintu warabikoze. Gilbert nturebe ngo ndimo ndaseka. Gilbert wibitindaho niko bimeze. Ariko kanyihambira. Attention buretse. Anyihambira. Vikana. Mvarata Gilbert. Umwana w'umukobwa ari we nyiri iyo modoka twicayemo. Wamukwereka mwana. Azi gukora shawe. Ni umwana wakuze ari imfubyi ariko nyine yishakishirije imibereho. Ameze neza. Nawe urabibona iyi modoka yiguriye ni nziza. Nta deni. Tagira ngo yayiguze ku ideni cyangwa bya bindi bazigurirwa n'abagabo. Nagende. Akunda imurame tuyingetura. Ariko nawe uringetura. Nawe uringetura. Akava yananiwe akaza akayitekera akayigaburira akamwitaho cyane. Wowe ni imyenda myiza yambaye. Iyi ngiyi ubona ishati n'ipantaro. Niwe wabimuguriye. Kibabaza nuko atazi ko yahuye n'ibande ry'umusore nka Sugira. Nuko ngiye kuvuga ingetura ngiye guseka rwose. Niko none se Sugira. Ubundi uko bimeze bite koko? Uragira utukundana n'umudiaspora ejo muzamerekeze wabo kandi turateganya kurushinga, ukabivuga wicaye mu modoka y'undi mukobwa ubizi neza ko ari we muzabana. Ese wowe nta muntu uragutiza imodoka? Nta nagira. Rwose ariko rwose uretse kuba tuziranye tugasohokana tugasangira, sinigeze mubwira ko nzabana nawe. Aya uvuze kaba kanyihambiraho. Sugi uvuze ngo iki? Nta n'isoni umukobwa w'abandi sha yaragukunze arakwiyegurira wese agukingurira umutima n'umubiri we. None koko nuko umuvuga mwumva sha koko Sugi nawe koko twizera wicaye mu modoka ye kubera iyihe mpamvu? Ariko rero ntabwo rero ndabona niyambaje injiji. Iyo mubare mwiza bamariye iki? Mubare mwiza ibamariye iki? Niba mutayikoresha mu buzima bwanyu bwose ibamariye iki? Kuko abakobwa ni babiri bombi barankunda banyibaburiyeho, urumva? Ubwo murumva njyewe nareka umukobwa wo mu diaspora nkabana n'indi ngegerera aho ngaho irindagirira muri uyu mujyi bwerabwera. Reka rero nkubwire rero Sugira, ngumanika hagati wicaye sha. Sha imodoka nisohotsemo tu. Reka nigendere. Ntabwo nayigaruka mu nako. None se ko nkubaza iby'uburwayi bwawe aho kunsubiza ukarira bimeze bite? Kuva wagera aha mu gitondo wanyoye amazi yonyine. Nabwiye mu gikoni bagutegurira ibyo nzi ukunda kurya, bikugeza imbere uteka da uburarutse indura yeze. Mukobwa wanjye bimeze bite? Mama fi, ndabizi n'ibiri bigushimisha. Ndabizi natakiye umubyeyi Bikira Mariya wantoje kubaha. Nawe ubwawe sinavuga ko nubashye isezerano twagiranye. Glory karabe baba Piyo, hejuru y'ibintu byose uri umuntu. Urumva umuntu rero si mudacumura. Umuntu aritwararika ariko akisanga yacumuye. N'umwami wacu Yezu yarabivuze ko atazanywe mu isi n'abakiranutsi, ahubwo yaje gushaka abanyabyaha ngo abakize. Kwisanga mu cyaha rero ni ibisanzwe ku muntu wese. Icyangombwa ni ukumenya ko wagiye kure, ukigarura, ukikiranura n'umuremyi wawe. Urakoze cyane mubyeyi wanjye. Nari nzi ko uzangira igicibwa ntuzongere kumvugisha. Nguhora iki se? Ndetse ukanambuza kuzagaruka gusura ababikira b'inshuti zanjye. Nakwamagana ndinde? Ntawera imbere y'Imana erega. Nyine maze iminsi itari mike ntekereza kuza hano, umutima ukandya nkabireka. Ariko uyu munsi byananiye ndavuga ngo ndaza nkwikubita imbere igishaka kibi. Turajya muri chapelle wikubita imbere y'Imana, niyo yo gupfukamirwa. Ni ukuri urakoze kundema umutima. Nanjye sinari nzi ko nzisanga byangendekeye gutya pe. Uriya rero nkikubona nabibonye, utaranavuga nabyibwiye. Wambonye uhita umenya ko ntwite mama Piyo. Nk'umuntu ukuzi wese nahise mbona ko hari icyahindutse kuri wowe Glory. Ntiwahita ubimbwira? Oya, nategereje ko ubinyibwirira. Niko se mwana wa? Ntabwo byoroshye. Karama. Gutwita ko uratwite kandi nyine uritegura kuba umubyeyi. Ndabizi ntibizakugora cyane, usanzwe ukunda abana. Ariko uko biri kose ntiwasamye ku bwa Roho Mutagatifu. Oya da, se w'umwana arahari nubwo kuva nabimumenyesha tutarongera guhura. Ugize ngo iki? Ni ukuri ubu tuvugana hagiye gushira hafi ukwezi muhamagaye nkamubwira ko ntwite. Ariko kuva nabimubwira ntarabona akanya ko kuza ngo tuvugane. Reka. Ariko si mwana w'umukobwa, nari nirinze kugucira urubanza, ariko uwo muntu koko wari umwizeye neza ku buryo ugera ubwo ndamwizeye nta kibazo mama Piyo. Umwanya atarabona no kwicara ngo tubiganireho. Ariko nyine turavugana kuri telefone kenshi, ananyura hariya nkorera akansuhuza, akanzanira imbuto. N'ubu rwose naje nteze kuko yari yatwaye imodoka yanjye kuko uyu munsi yari afite urugendo. Kutabona umwanya nyine ngo muganire kuri uwo muziranenge mugiye kuzana muri iyi si, munumvikana uko muzahamuzana muri kumwe, ibyo nibyo yaburiye umwanya. Uwo mwanya niwo yabuze pe. Yahise agira akazi kenshi, anyuraho gutyo yirukanka, ariko nyine kubona uko twicara ngo tugire gahunda dutegura ntibirakunda. Yewe ndabikemanga pe. None ubwo arashaka ko indi banza kuba Nyarwege akabona kugira ibyo atunganya. Simbizi rwose. Gusa ndamutwara buhoro kugira ngo atabona ko mwitsindagiraho kuko ntwite. Kandi rero nanteye umujinya, njye narera umwana wanjye rwose. Reka. Bivuga utyo Glory. Umwana si uwawe wenyine. Kuko ntiwaryamye wenyine ngo bucye utwite. Yaremewe mu nda yawe yego, kuko mwahuye mwembi mukagira ibyo mukorana. Ndabyemera rwose, kandi ni ukuri niwe wenyine nzi mu buzima bwanjye. Nawe ubwo arabizi ko Humura mama, humura, singushinja gucangacanga. Urumva Gorori, uri umwana nirereye, ndakuzi neza. Ni urukundo rwankoresheje ni ukuri. Kuvuga aho ndi kumwe n'uwo nkunda turi twenyine byarangiye binaniye, isanga ari nuko byagenze. Ibyo nabonaga ku bandi nkiha kubacira urubanza no kubakekera ibindi, birangira nanjye bimbayeho. Yewe iruta ni intege nke z'umubiri mwana wanjye, naho urukundo rurihangana, rukihanganira byose, ntirukoresha amafuti rero, ahubwo uko abaruhuje barwitwaramo nibyo biruyobora. Ibyo nibyo byababayeho. Sheri, impamvu nari ngusabye guceceka gato, nashakaga ko ubanza ugatega amatwi iyo ndirimbo nkaguteguza kuzayigucurangira kuri wa munsi. Nayumvise kandi nayishimye Sugi. Yego. Kandi ubu nteye gukomeza kuyumva kugira ngo uwo munsi uzagere naranayifashe, nzafashe uwo muhanzi kuyiririmba. Umunsi nkumbuye kandi ntegereje ntatuje n'uwo sha. Ngambwira rero, kuko ubu nanze kuvugisha iwacu ntaramenya ibyawe nabo. Mbega umunsi ntazibagizwa sheri wanjye. Byabaye uburyohe kujya iwanyu ni ukwisanga pe. Barabibonye. Ahubwo natunguwe no gusanga nari mpazi kubera inshuti yanjye isanzwe ari inshuti ya papa wawe. Twari twarajyanyeyo. Papa niwe nari mfitiye ubwoba, none wasanze mwari musanzwe muziranye koko? Nawe byaramutunguye. Yatunguwe no gusanga twari tuziranye atazi ko ndi umukwe we. Nawe ni ukuri. Rimwe na rimwe naherekezaga inshuti yanjye bakorana. We na Gilbert baragendana wagira ngo bombi ni abasaza. Giruti ni inshuti yanjye. Nawe ubwawe bwatunguwe no kubona aho tugiye ari iwanyu. Mwami Imana, urakoze rwose Nyagasani, sinzi ukuntu nagushimira. Ariko nyine kuba umukwe na sebukwe nikabura, musaza ntibyamubujije kunyuzura da. Ndetse yagize atya barana ariko ati nifuzaga ko Gilbert uyu nguyu ari umbera umukwe. Ariko papa rwose ubuse koko yemewe ko Gilbert mufata nka musaza wanjye. Cyakora ndishimye cyane Sugi, ndishimye ko warageze iwacu wisanga. Ibyo byo ni amata yabyaye amavuta. Gusa nyine sheri, mbega ukuntu ufite ababyeyi beza mukunzi wanjye. Isuku igira isoko pe. Ari uburanga, ari ubuhanga n'ubwitonzi ugira, sha ufite aho ukomora pe. Narabibona. Urakoze pe. Ni hariya nyine niho ababyeyi banjye baranyirerera. Nyine natandukanye nawe ari uko nje kwiga, birangira mbaye umunyamahanga. Erega buriya icyangombwa ni uko ayo mahanga atagutwaye wese, ukayigamo ukanayaba muzirikana iwanyu. Uzi ko ariko maze imyaka 8 yose mbi nahawe. Buriya no mu bukwe bwa Hitimana nahageze mfite igihe gito cyane mpita ngaruka. Kuko numva kuza kwawe bigorana, se ubwo bukwe bwacu byazanga ku munota wa nyuma nabigira nte mucyo wanjye ko ntazi uko byagenda. Ariko sigira ntugatekereze nabi. Ntese kandi numva nyine ibyo ntabwo byakwanga, narabiteguye neza. Humura rwose. Ahubwo rero icyo ngusaba ni ukwihangana mukunzi wanjye kuko uzavunika. Numva nyine uzitegura kubikureba, unitegure no kubindeba nk'umukobwa. Numva nyine nzaza habura igihe gitoya kuko bitagenze uko nabiteganyaga. Nta gikomeye kirimo ariko mukunzi wanjye. Uyu mujyi ndawuzi, ahantu heza twakorera ubukwe ndahazi. Ako abakobwa batagikunda gusabirwa iwabo. Nabonye iwanyu bafite ahantu hanini cyane hakwakirirwa abantu benshi cyane ku buryo rwose uhasabiye utaba usebye. Yego, uravugisha ukuri? Cyane. Uzi ko nari natinye kubikubwira Sugi? Oya se. Mana yanjye, ni uko ababyeyi banjye banezezwa cyane no kubona umukobwa wabo basabirwa mu rugo rwabo. Koko se wabyemera? Ako mpande si ubwumva nabyangira iki? Erega impamvu mbikubajije ni uko hari ahantu heza cyane hakodeshwa miliyoni 5 twakorera byose. Yego, ku rugo rwa data na mama ni runini kandi ni rwiza, urumva? Baruteyemo ibiti byiza, basiga ahantu hanini cyane hashobora guterwa ayo mahema manini. Kandi rero na mama ajya avuga ko azahakora neza, akajya anahakodesha abashaka kuhakorera ubukwe. Nibyo. Bivuze ngo tuhakoreye twaba tumweretse ko umushinga we nyine wazagenda neza. Urumva? Ubwo rero izo miliyoni 5 twari gutanga zigakoreshwa ibindi. Ariko zikuze ubwenge bwinshi sha. Ibyo bintu byaba byiza rwose. Buriya ngewe nkunda ahantu hatari no mu mujyi, kuba ari ku ruhande ahitaruye umujyi byatuma rwose tuhakorera numva nanjye nisanzuye ko ni hamwe mu hantu nikundira. Ndabikunze pe, ubu se koko ngushimire ntasigira mukunzi wawe kwemera kuvana ubukwe bwawe mu mujyi rwagati ukambuka Nyabarongo ukajya iwacu koko? Mucyo wanjye. Karame. Niba unashaka ko umurenge tuzasezeranira mu w'iwanyu batuyemo, nditeguye nta kibazo, mbwire rwose ariwo nzajya gushakamo ibyangombwa twiyandikishemo. Sha, umurenge uwo ari wose se ko twemerewe kuwusezeraniramo kandi bikaba biri mu maboko yawe, njye ntacyo bintwaye pe. Icyo nzakora ni ukukoherereza ibyemezo by'uko ndi ingaragu nzasaba inangaha, kuko nabonye ubwenegihugu akaba ari naho ntuye, urumva nyine nibo banzi neza. Ubundi uzandikisha aho ushaka rwose. Aho nzakujyana uzajyaho? Yego, ko gira aho uzajya niho nzajya, kandi aho uzaba niho nzaba, karusi wo muri Bibiliya. Mbese nyine aho uzagwa niho nzagwa. Nanjye reka mvuge ngo nzagukunda iteka, inshuti zawe zizaba inshuti zanjye, kandi ikindi abazaba banzi bawe bazahinduka abanjye nk'ako kanya direct. Ubuse koko uzanga umuntu utabanje no gushishoza koko, cyangwa ngo ubanze umenye icyo twavuga? Mbaza iki? Umukunzi wanjye ndamuzi, izina rye ni Mucyo. Nk'uko hari umucyo adashobora kuba umwijima. Nako naganiriye n'ababyeyi be bakambwira uko yakuze, bakambwira ko yakuze ari umwana ukunda abantu, ndetse akunda abantu bose atarobanura. Uwo nguwo niwe wanjye. Ndabikunze pe. Ewe Mucyo wanjye. Karame. Ndumva hari unkomangira kandi arakomanga nk'utabaza. Uretse gato ntugende njye kureba, turi bwongere tuvugane. Oya, reka mbe ngiye. Reka mbe ngiye gato nta kibazo. Ariko se wakomanze gake? Ukeneyeho ubufasha. Tuzongera ejo. Nta kibazo, reka ndebe. Ese wowe? Ariko se nk'uyu muntu uri kunkomangira nkaho aha ngaha ari we, ubundi umuntu ukomaga gutya nta nubwo yatanga agahenge. Ntibishoboka Gorori, wowe muri iri joro? Kuki watinze gukingura Sugi? Ni ukuri yarimfashe, nawe n'umukozi wo muri iriya nzu usohotse akayirukana. Yari gufashe imbwa, uzi ko itanamukaga we. Iraje iranyegera itangira kumpunahuna, nirinda no kuvuza induru kugira ngo itamenya ko mfite ubwo bikanjye. Ubwo se wari usinziriye ko nakomangaga ntiwumve? Yego ko uzi ku mutima wenda ko kuvamo we tuza. Byihorere byose atari wowe se uzigena guhamagare ngiparika imodoka igiriya ku muhanda. Ibintu byawe naho byo gutura ahantu imodoka itanagera rwose ni ibibazo. None se ubu uje gukora iki hano muri iri joro koko? Ntahaza se ko wambura umwanya burundu. Ahubwo se we Gadari? Gadi iki gihe abataraza. Hari nubwo agera hano saa 7 cyangwa akara ku kibuga mu kazi. Mbega akazi. Aha. Hanyuma se Sugi, ko wagiye ugaceceka ubwo wumva bimeze biti? Ni akazi kenshi ariko. Ku buryo umpamagara ukambwira ko ushaka imodoka, Waza kuyifata nkagusaba iminota mikeya ukavuga ko wihuta, ukazinduka kare ukayisiga ku kazi ntarahagera, ukanahasiga imbuto wanguriye, bukarinda bwira utambugishije ko. Ariko rero Gloria, abakobwa ntimugakeke ko iyo mubwiye abasore mukundana ngo muratwite biborohera. Hamwe ibyo bintu byoroshye. None se ubwo ari wowe ari nanjye wisanze mfite undi muntu mu nda, ninde wari kugira iki kibazo koko Sugi? Aho niho bibera ikibazo rero, iyo wumva ko wowe ufite umuntu mu nda ari wowe ufite ikibazo, ukirengagiza ko washyize uwo muntu mu nda nawe ari umuntu. Sugi, ni ukuri ndakumva pe, ndakumva ko muri gahunda zawe bitari birimo ko witwa umubyeyi muri uyu mwaka cyangwa se mu ntangiriro z'umwaka utaha, ariko ibuka ko nanjye ari uko byari bimeze. Ndumva ari byiza noneho. Ni byiza? Twembi nta gahunda twari dufite yo kuba byaka kanya, siko uvuze? Niko mvuze, kuko nubwo byagenze kuriya ni ukuri urabizi nari nagusabye ngo tubyihorere, cyane ko nari nifitiye n'ubwoba, uretse n'ubwo guterwa inda kandi nari ntaranagerageza na rimwe. Nuko nshimira rero nakugiriye neza kandi n'ubu rwose wishatse muri iri joro. Oya, nawe wizana ibyo bintu kandi uzi neza ko hari ibyo tutarumvikanaho. Ugiye kuvuga ko utari unkumbuye rero? Kugukumbura byo mba ngukumbuye buri munsi, nako buri saha. Erega ndagukunda. Nanjye rega buriya ndagukunda. Kandi rwose n'umwana agomba kumva impumuro yanjye n'ijwi ryanjye. Mbese umwana, mbese ko nyegera esike umwana wa mbese uraho umeze neza mu nda ya mama wawe Gloria. Njye ndi papa wawe ukunda uyu mukobwa ugutwite cyane, ndamukunda pe. Niyo mpamvu rwose gusaba uburenganzira bwo kumwemerera ijoro akandaza. Nyumvira ariko usigisha ubwo si ibyo byo kukuraza nibyo binzanye. Urumva nakureka ngo wongere ugende muri iri joro se? Sugi, gira icyo uvuga kuko kuva nakumenyesha ko ntwite mbona usa nk'uwabyirengagije nkaho nta cyabaye. Ikize ni uko wivugiye ko muri twe ntawe witeguye kuba umubyeyi, ko nawe icyo ntekereza uracyumva. Nizere ko ibyo nketse atari ibyo ushaka kuvuga Sugi, kuko no mu nzozi zanjye ibyo bintu sinabirota. Icyo nashaka ni ugutangira kumpinda ahubwo ngo dutegure ubukwe byose kuko utwite. None urumva bigomba kugenda bite? Uragira ngo nzabyare tutari abana ubizi neza ko ari wowe? Nta mafaranga nifitiye yo gushora mu bukwe. Icyo gushaka umugore numvaga bizaza nko mu myaka 2 iri imbere cyangwa 3 cyangwa 4, umuntu amaze kuyubaka kandi nayo yanabiteguye. Ngewe ariko amafaranga ndayafite Sugi, niba aricyo kibazo ufite rwose amafaranga ndayafite, twakoresha yanjye tugakora ubukwe budahenze mbese bujyanye n'ubushobozi buhari, ariko sinkoze isoni mama pi umubyeyi wandeze. Ewe ariko uri umuti wamenye koko, ariko burareba ugasanga iyi gito nayishakira umugore nkayibyarira umwana. Iyi nzu y'ibyumba 2 na saro. Sugi, maze imyaka 2 nkora kandi sinakoreye amabuye. Nakwemera nkagurisha imodoka yanjye nkavugurura ahantu iwacu bansigiye agasa neza, ubundi tukahaba. Ariko Gururi, wagiye ushyiramo n'akantu k'ubwenge nibura ukanatekereza. Gute? Ibyo bitumvikana n'iki? Ubwo se ninjye waba ukurongoye cyangwa ni wowe waba undongoye ngiye nkajya kuba iwawe w'umugore? Bikubangamiye rwose twahagurisha tukagura ahandi inzu iciriritse, tukayivugurura tukaba ariho tubana. Kandi rega ntabatangira bafite byose, tuzi benshi bashakanye bakagenda bibaka buhoro buhoro. Ariko abakobwa rwose namwe murigora. Twigora gute se? Barigora rwose. Nkungu ataraba umuntu ukisuje ugafata kanini ukakanywa, urumva ukicara n'uwo mugogoro kuri umwana wanjye si umugogoro Sugi. Nindera he bise amasaha tufana twe dufitanye gahunda ninde. Surprise! Abashyitsi mushaka se? Abashyitsi turabashaka rwose, ahubwo ni karibu niko ngwino tugende rwose. Mwakoze cyane. Yewe niko yewe muri n'abashyitsi beza rero ndabona mwizaniye amazima. Mwakoze cyane. Kuva kwimukira muri iyi nzu sinigeze mbona ucana pe. Uyu munsi rero mvuye ku kazi nicaye ndatekereza nti Ariko umuntu uba muri iyi nzu dukubitana imitego mu gitondo twese twiruka tujya mu kazi, nkaba ntajya mbona ateka, ubundi atunzwe n'iki? Aho niba atekereje ko atunzwe n'umwuka wera cyangwa ari umutagatifu mu yandi magambo. Ni ukuri da, ni ibyo rwose. Inka yanjye niko hino wazanye rwose, mfite amatsiko yo kumenya ibyo aribyo da. Ni ibintu bisanzwe. Inka yanjye niko uraza kubikunda ariko. Wagize ngo nta n'ibikoresho byo mu gikoni ngira, ariko byose wabyitwaje. None se umuntu ntarabona ateka, ubundi watekereza iki? Umva, guturana n'abakobwa beza ndabikunze cyane. Ndakubegeze ubwo ntazanimuka ahantu. Ubwo ryo guma ino rero. Nawe bon appetit rwose. Oya uretse baze ntegura ameza se najya mu byo kurya narabanza gutegura wowe nturi burye. Niko oya njye nta kibazo. Oya niko se none se utetse ukanangemurira mugenzi wawe uri? Aha mugenzi wanjye ntameze neza, yavuye ku kazi ahita yiryamira. None se umuntu yavuye ku kazi akubwira ko atameze neza araryama, none uratetse ntiwanamwinginga nibura ngo abyuke ariko. Ahaha akangukira ararya ndamuzi ntiyaburara. Nukuri ungiriye neza pe, nubwo uvuga ko ntateka ubu usanze rwose nicaye ntekereza ukuntu ngiye guteka, ntekereza ibyo nteka ari ahubwo byanyobeye neza neza. Kugira ngo bikorohere rero uzafate urupapuro n'ikaramu wandike uti ku wa mbere amateke n'ibishyimbo n'imboga, yego, ku wa kabiri umuceri, indagara n'imboga, ku wa gatatu gutyo gutyo gutyo. Uraseka kandi nibyo. Ubwo se kuko nibyo ukiri guseka? Tume rwose ni ubwa mbere mbonye umuntu bagira inama agaseka gutyo. Kuko ko mu byo mvuze igisekeje ni iki? Nteye isoni. Ikintu gisekeje nta kintu, ni amateke n'ibishyimbo. Bigiye gukubeshya. Ngibyo ibiribwa ntanatekereza guhaha kuva natangira kwibana. Oya, rwari urugero, ntabwo ari ukuvuga ngo uzakora amateke n'ibishyimbo. Nubwo se atari ko rwose ugiriye inama nziza. Gukora gahunda umenya rwose byafasha kudatekereza ngo n'umutwe. Si ibyo se? Yewe yewe. Cyangwa rero yego wemere kunyishyura no gutanga yo guhange nteko ica iwacu urye. Wabyemera cyane rwose. Uravugisha ukuri? Kuri mubinyemereye mwaba mumfashije pe. Niba hari ikintu kingora ni uguhaha no guteka. Kandi buriya rero ngitangira kwibana nashatse umukozi w'umuhungu umusigira inzu yanjye. Umva ntacye nsanga inzira yampamagara neza neza irera. Wasanze yimutse rero? Bisa nabyo pe. Nahasanze imyenda ishaje gusa yonyine. Mbese natangiye ubuzima bundi bushya, kugura umwenda bundi bushya, kuko rwose yaranyibye neza neza aranyumvisha pe. Kuki abantu ari abagome koko? Urabivuga urabizi. Nubwo nakwemera ko tuzajya dutekera hamwe, ariko ntugire ngo byaba bivuze ko igihe cyose ninjye mwizerwa ntekereze ibyo duteka cyangwa unteke. Ibyo bimenye rwose. Kubera iki? Wenda guhaha twajyana, ubundi tukajya ibihe byo guteka. Hari ikibazo se? Nta kibazo rwose. Ubwo turabyumvikanye. Igisigaye ni ukubimenyesha mugenzi wanjye. Kubimenyesha mugenzi wawe? Cyane rwose. None yabyanga wagira ute mwizerwa? Oya humura rwose. Ariko uzi ko twahugiye mu biganiro tukibagirwa kurya. Oroshye. Bon appétit ahubwo. Oroshye reka natake. Wa mubyeyi wakwicaye koko urakomeza guhagarara gutyo ugeze ryari? Ariko se we wakongeye ukajya kubaza Rwiriri. Mbaze iki se uragira ngo sare nkawe? Abagenzi bose basohotse uriruka ugakanura amaso ukabaririza nkaho utazi gusoma. Mbabarira cyane nikumburiye umwana wanjye Rwiriri. Nawe urabizi ko hashize imyaka myinshi. Ariko se noneho ndabona hasohotse abantu benshi cyane no kwitegereza cyane. Reba ko harimo Uwanze guri hehe uri kureba iki? Hindukira ndebe ko ari wowe mwana wa Mucyo. Ni wowe? Ni njyewe mama. Yewe uzi ko mama arize. Uzi ko umugore nari mubuze neza neza. N'impano naherutse tuvugana simenya aho iherereye. Ndakumva mwana wa. Nukuri nabonaga mwembi turebana nkagira ngo mwambonye. Sose aracyarora niko wibwira. Ariko se murekure nanjye turamukanye. Mbona wagira ngo usuka umuhobera gusa nuko mwihambiraho. Nari ngukumbuye cyane mwana wanjye. Mana nanjye nari ngukumbuye. Sinari nzi ko nzongera kukubona. None Imana nahoraga nsengira bikoze turongeye turabonanye ku bushake bwayo mwana wanjye. Nari ngukumbuye cyane Mariya. Muve mu nzira se byibura duhagarare ku ruhande dore murabangamira abandi bantu. Yewe. Niko se wanzega mugore wanjye. Uwo mukobwa wawe ureba utyo ko n'ubundi ejo ari ejo bundi bakamugutwara uzabyitwara mwute. Mucyo. Karame mama. Ndabizuzanywe no gushyingirwa. Ariko urihangana tubiganire neza tubinoze. Ubukwe nibushaka bwigira inyuma tuba. Oya mama. Oya rwose. Ahubwo papa mbabara watsi imodoka vuba tugende tugere mu rugo ndyame gatoya kuko nimugoroba ndajyana na fiancé wanjye kwiyandikisha mu murenge aho tuzasezerana. None se ko musetse? Kabaye nge nanjye ko twari twabivuganye ngo tukubwire gusunika ubukwe twumva akakuva. None turabibonye ko icyo umutima ushaka amataguranwa itabi mwana wacu. Twari tugukumbuye cyane. Nibyo ko kuraje nawe udukumbuye udufitiye ubwuzu. Ariko ntakiri wa mukobwa wacu mutoya. Ikimuzanye kiragaragara. Umukobwa muto w'imyaka 5 wakundaga papa na mama bonyine. Murabizi nyine ku mutima wanjye utakiri uwanjye njyenyine yinjiye mu ndi muntu. Yego baba twabibonye. Nyine uwo muntu niwe ugenga amarangamutima yanjye. Twe tuzabana. Ese ko wagize ngo turakunenze mwana wa? Oya rwose uri mukuri kandi ubukwe bwawe tumaze iminsi tubutegura. Uraje uhera aho tugejeje ukomerezeho ufatanyije n'umukunzi wawe. Yego rwose. Rero tugende mu kanya 12:30 araba tugezeho mu rugo. Dore mwamusabye kwitonda mukaza kunyitwarira arabumvira. Cyane rwose. Namubwiye ko umwana wanjye ari twe ubwacu tuzizira kumwakira akamusanga iwabo. Ni nabyo kuko nta nirembo aremererwa. Rwose yambwiye ko agomba kubaha ibitekerezo byanyu. Rega agaciro mbaha mu buzima bwanjye arakazi. Agomba kukamenya. Arakazi pe. Kandi ni ukuri Sugira ni umusore ushyira mu gaciro kandi wubaha. Yewe nubwo urukumbuzi rwari rwose yemeye kwihangana pe. Niko Sugira we. Dore noneho ko mutari kumwe. Nashatse kuganira nawe Gada adahari Gilbert. We na Gadi se burya mugira ibyo muhishanya? Urebye ntabyo. Gusa nyine muri iyi minsi ntegura ubukwe. Gada asa n'utishimye kuko urebye ndategura ubukwe bubiri. Niko ngurategura ubukwe bungahe? Ubu ni mu by'ukuri umukobwa tugomba kubana twanavuye kwiyandikisha mu murenge n'umwe. Ni Mucyo. Naringize ngo umusaza w'inshuti yanjye uramutuburiye pe. Ugize utyo ukura umukobwa mu mahanga none ugiye kubana n'undi. Oya. Nukuri iryo kosa sinarikora Mucyo ndamukunda cyane. Gusa nyine ubwo duherukana urabizi ko twavuze undi mukobwa ushaka kunyihambiraho. Ariko se Sugi ndakumva nkuko Gadi yabivuze rwose umukobwa ntiyakwifata ngo avuge ngo arakwihambiraho ntacyo mwavuganye. Ndabeshya? Kongera itarambaho. Gadi ko bitaramubaho. Ubu turi abasore bagaragara nabi ku buryo nta giti nyine cyagira gikenye ngo kigwemo inyoni. Ariko Gilbert w'abakobwa bo ntubazi. Aragira atya akabona ubifite akazi keza ukeye akumva ko niba umusuhuje rimwe kabiri ugomba guhita ushyira mu rugo. Ibyo bintu urumva wabivamo. Watangiye rero umbwira turategura ubukwe bubiri. Urumva uwo mukobwa aratwite. Kandi mu by'ukuri ninjye wamuteye inda sinabihakana. Ndabizi neza ko ari njyewe pe. None se kubyemera nyine kuki utamubwiza ukuri ngo umubwire uti wa mukobwa we rero nubwo byagenze bitya nkagutera inda rwose bimenye neza ko tutazabana kuko mfite umukobwa dukurana kandi dufite gahunda yo kubana. Kuki utabimubwira? Umvara umukobwa namusabye gukuramo iyo ndayenda kunda bivu. Kandi nayo mubwiye rwose itaragira n'ukwezi, none ubu ngubu ifite amezi nk'angahe. Ngo sinzi uko nzabigenza kuko mu buzima bwanjye sinigeze nifuza kugira umwana hanze. Aha reka kuvuga utyo. Iyo utifuza kugira umwana hanze rero wari kwirinda gukunda abakobwa babiri icyarimwe. Nako wari kwirinda kuryamana n'umukobwa mudafite gahunda yo kubana, kandi ngo muryamanire aho ngaho nta buryo ubwo aribwo bwose bwo kwirinda kumutera inda mukoresheje. Urumva icyo mwaragitsinzwe wowe nawe mwembi mugomba kwirengera ingaruka zacyo kuko muri mwebwe nta mwana urimo. Urumva neza? Urumva rero amaze kwanga kuyikuramo yanegeze ko tubana kuko yarizwe n'ababikira ngo ntashaka kubakoza isoni. Yazibakojeje umunsi yemera kuryamana n'umugabo utari. Si ukorata. Inama nakugira rero ni ukumubwiza ukuri ukamubwira ko ufite ubukwe mu mezi make ari imbere, mukanumvikana uko muzarera uwo mwana. Kandi ubu tuvugana yiteguye gukora icyo ari cyo cyose tukabana Jiribe. Iyo niyo mpamvu wavugaga ngo ubukwe bubiri rero usige. Uwo mukobwa ni umucuruzi, ubwe yifitiye amafaranga, afite akavagari k'ibifaranga. Aravuga ko azagurisha imwe mu mitungo yabo bamusigiye, ubundi akayama ubwo ngo akajya gushaka aho tuzaba. Sugera ndakumva. Akira telefone. Iki? Akira telefone yawe yifate. Urumva? Hamagara uwo mukobwa ubu nonaha, umusabe ko muhura umubwiza ukuri. Rwose mu by'ukuri urushije ikigadi. Niba wumvaga ko ushobora kukugira inama igushyigikira mu mafuti wanyibeshyeho cyane. Apu ntawe nta gade Jiribe. Mva mbese mwembi muri kimwe. Niba mudashobora kunyumva mwitwa ko muri inshuti zanjye ubwo mumariye iki? Mu mafuti se? Mucyo we ni wowe mbonye cyangwa ni inzozi kuri aya manywa? Uraho neza. Wowe kose disi. Ntabwo ari inzozi yewe. Oya disi ntiwahindutse, wagiye wirabura ugarutse wirabura, ntiwisize ngo uhindure uruhu rwawe nk'abandi njya mbona yobawe. Ariko urabyibuka ko nakuze abantu bose bambwira bati Mucyo igusha ntuziyice ngo urisiga mbese disi none reba yo byanyubatsemo icyizere cyo kutifuza gusa uko Imana itangiye. Ariko n'ubundi uri mwiza ni ukuri, kandi rero menya hanze hari ibintu mwisiga bituma murushaho gusa neza pe, mudahinduye uruhu rwanyu rw'umwimerere. Basha amavuta meza aba ahari rwose pe, nta kibazo. Ariko se wowe nturi mwiza ugira ngo we dore ukuntu usigaye usa. Byihorere sha. None se we bite byawe aha? Umva yewe ndi muri konji, narinje muri uyu mujyi kureba inshuti yanjye ihakorera, amufasha mu kazi ke kuko yavuye mu rugo ambwira ko atameze neza. None se we waje ryari sha? Uraza ntunakome. Maze iminsi nyamara ntunavuge ko kumbiga wowe. Kandi rero buriya nari kukubwira nuko twaburanye. Reka rero nkubwire inkuru ishyushye. Iyihe se kandi? Ufite ubukwe mwiza. Oya mbiga byiza we. Ufite ubukwe ryari Mucyo wayambwira? Vuba cyane, vuba cyane pe. Vuba ngaha? Aha izo fanta turazinyweye ahubwo. Ni ukuri rwose mutyaze umuhogo. Ni ukuri. Ahubwo se we kugira ngo Imana ntinkoreye ibitangaza ikabimuje nawe. Oya se kandi. Ni ukuri nawe. Wanshakaga se? Ni ukuri pe. Ni mama naragiye nsa n'uhinduye ibintu byose bituma ntakaza nimero za telefone z'abakobwa bose twiganye n'iyawe irimo. Birumvikana. None rero ubwo nkubonye ugiye kuzima zose hereye ku murongo. Ariko umva ntakubeshya icyakoze uri mu bantu ntatekerezaga kubona rwose Mucyo. Wa mugani wawe se ko wigendeye ukadusaba mu nshuti zawe. Umukobwa witwa Uwibambe niwe wajyaga aduha amakuru yawe, bigeze aho twumva nayo ngo yagiye hanze. Yaragiye sha. Mwese twarababuze rwose. Yewe rero iwabo bari baturanye n'iwacu, nariho yayamenyeraga. Nibyo rwose. Ariko nyine ubu ndakubonye mwiza ntabwo ncika, kandi rwose uranyemerera mpite ngusaba serivisi ikomeye cyane. Ndakubonye. Umuntu dore ukora mu myaka ingahe ugiye kunsaba iki Mucyo? Ugiye kunsaba iki? Ngiye kugusaba kunyambarira mu bukwe mwiza. Nese kubiseka. Ariko rwose Mucyo uhuye n'umuntu nyuma y'imyaka myinshi utukanyambarira mu bukwe. Ni ukuri wiseka mwize. Nubwo hashize imyaka myinshi aracyari wawe ubundi. Uri mwizerwa umukobwa twiganye di. Uravugisha ukuri? Ni mama pe. None se kutambajije niba ndi umugore cyangwa nkiri umukobwa Mucyo? Urashaka kwambarirwa n'abagore? Uri umugore se ngewe kunyambarira byantwariye. Ntacyo byantwara ni ukuri kose. Mu by'ukuri hari abakobwa nka batatu dukorana bazagera intanga mu minsi iri imbere. Ndakumva. Bazaba bazanywe no kuntahira ubukwe. Wow. Kandi rero hari uko nubatse ishusho y'ubukwe bwanjye mu mutwe wanjye. Ndabyumva. Ubwo rero numva nyine ngomba kuba nshagawe n'abakobwa benshi nka 12 beza barimo ab'inzobe, abirabura, ab'imibiri yombi nyine n'abazungu. Dore ukuntu uri kubivuga rwose. Uri kubivuga watwawe nk'ubireba yewe. Ko ndi kubireba. Nyine muri abo bakobwa beza nyine nubatse mu mutwe wanjye, Mwizerwa ntagomba kuburamo. Ariko ye ni ukuri Mwizerwa ntuhakanire kandi. Imana irabinkoreye mpura nawe. Ndabyumva ariko se none se ko duhuye gutyo nyine iyo utambona koko mucyo wari kubigenza gute? Ariko uribuka ko nzi iwanyu Mwize ntari kuza kukwishakira. Ndabizi rwose. Ndabizi rwose ko tukiga wigeze kumperekeza ukangeza mu rugo narwaye, tukanasanga mama adahari ukanga kuhava ataraza. Winyibutse bisi. Ariko rero ntugira ngo ni ukukwishyuza Mwize. Oya. Ni ukuri nubwo tutakomeje kuvugana. Ndabyumva. Ariko uri umwe mu bantu batamvuye ku mutima. Nta kibazo rwose nzakwambarira mucyo. Ahubwo mbwira itariki naho buzabera numve ko nta mbogamizi mafite. Urakoze no. Ikindi unanyereka uwo mugiramana ngukuye mu rungano. Sha ni ukuri Mwize. Imana iguha umugisha utagabanyije. Nta kibazo rwose mucyo ntacyo nakwima. Sinabikora. Hasi ubundi umukunzi wanjye munyereke rwose ndeba umuhungu. Telefone mu isakoshi. Nyereka rwose mfite amatsiko. Cyusa cyanjye rwose. Ego kongo nde nyereka ndeba uwo muntu. Dore telefone yazimye nibagiwe kuyisharija rwose. Nkoyasha. Kuri do mfite akagatoya mama yantije kugira ngo mbashe kuvugana n'umushoferi twazanye kuko ntarabona nimero y'ina. Nta kundi nyine telefone yawe yazimye nyine itumye ntibonera uwo mukwe wacu ndahombye. Si wagize ngo nge simpombye. Ariko nta kibazo. Wewe mpa nimero yawe iri kuri WhatsApp. Aguze ko ari byo di. Ubwo ndaza kumukwereka. Nta profite mbona uko nza kugushyira ku rubuga rw'abakobwa bazanyambarira rega. Uzi ko bizaba bishyushye. Yego cyane. Ubwo rero ndaza no kukohereza amafoto ya sheri wanjye. Nta kibazo rwose. Ako se ubundi umucyo wanaza ariko nkakwereka inshuti yanjye. Nakubajije sindukiye ushaka iki ko wari warabimyemeyeho ngo ntabwo ushaka kuza kundaza. Mbese muri make ubabajwe nuko ntaje kukuraza. Ntibigeze unareba ko naguhamagaye kenshi nkakubura bigatuma afata icyemezo cyo kukuzindukira. Wisubiye hose noneho. Reka n'ubundi ntarira arenga. Kandi rwose umucumbi wawe. Amazi ubaye harimo ikikora umva ntazi ko mbaye sugi. Amazi se? Urabona atari amazi asanzwe sera? Ayo ni amazi asanzwe. Mu gifuko ese yanjye abantu umva. Ngaho. Uramenya utaruka gorori. Utaruka ayo mazi rwose. Uramenya utaruka ayo mazi. Ubuse nuko yarayemora. Ariko se umva ihangane wicare neza unayamare wigurika kuribwa sibyo? Cyangwa ariko hano bafite n'agafata ka koka. Oya sugira we. Oya koka sinayo. Kagufasha. Ntabwo nyemerewe. Mara ayo mazi ariko. Ndababara cyane. Ndababara sugi. Amagara Mwizerwa ze tujye kwa muganga. Ariko mukunda kwa muganga koko. Uracyagurura ngo ujye kwa muganga. Ubundi agakomye kose wakurukira kwa muganga ukazabivamo. Nywa amazi, nywa amazi, nywa amazi. Cyane ariko cyakimeze nabi pe. Wakongera ukanywa ku mazi nta kibazo rero. Kirakurekuye? Nta kiri kurikira gukora unywa amazi wowe. Akamazi sinzi. Ongera unywe gotomera rwose. Gotomera. Ngaho mbwira sheri. Mbwira icyo ngomba gukora kuko rwose mama Pierre ampamagara nkabura icyo mvuga pe. Kandi nawe urabizi inda ntiyihishira, mu minsi iri imbere irabigaragara kurusha none. Ntuze ubwo ni wowe umbwira ibyo. Uzi neza ko naraye ngusabye kuza kundaza ukabyanga. Ukambwira nayo ngo niba nifuza umugore ngo mpamagare ndaye ngo wowe nturiyo. Ariko nabivugishijwe n'umujinya. Ukanzanaho umujinya uko wiboneye kose. Ako Sugi uri njyewe. Urabona ntamaze kurambirwa kukwingingira ko tugira tukabana mbere yuko umwana wacu avuka. Ubirarinda bikude wanywa ayo mazi. No ikije cyazo Sugira we. Amazi. Ariko ko rumva rero wagira ngo ngiye kubyara kandi igihe kitaragera Sugi. Ubu ntugaragaye mbivuga. Mfasha uko njya kwa muganga dore ndaribwa cyane. Mfasha Sugi. Burya impamvu ingano ururoko usaba kuza iwanyu ukabyanga, nawe burya ufite n'umugabo wanaguteye iyo nda. Uvuze ngo iki Sugi? Uvuze ngo iki? Ni wowe utinyuka ukambwira ngo nge ngo natewe inda n'undi mugabo utari wowe. Utayigutera se. Twarabamenyesha. Twarabamenye. Ubwo wabona ujye ugafureka ukavuga ngo wowe Sugira ngo ni wowe mugabo ngo nzi wenyine, kandi ibimenyetso byivugira. Natwe tuzi ubwenge we. Sugira we. Sugira. Ese wanyweye ayo mazi? Sugi, niba ukeka ko umwana ntwite atari uwawe rwose, ndakwinginze mfasha amazi ngera kwa muganga kuko meze nabi. Meze nabi Sugi. Ariko suka abantu bagira ibibazo. Ubu wabyutse mu buriri bwawe mu ruturuturuza no kuza kubyarira hano ngo gurore. Dore none utangiye no kuva. Nk'ubi ni ibiki koko? Uzi ko utangiye kuva? Uzi ko utangiye kuva? Sugira we. Umuntu uje kubyarira aha. Ntiwaje kubyarira aha. Sugira we. Sugira ibiki? Ibimba yo kormana basha gushigura ukuguru koko Sugi. Aha. Sinagize ugeze kwa muganga ndakwigeze nushaka kunjugunya wigende. Ubu nikabaye. Gadi we! Gadi! Gadi we! Mama iwe! Habaye iki Sugi? Habaye iki? Ayiwe. Ubu nta Sugi. Umuntu arataka gutyo muri kumwe wowe ukamurebera gusa ukamwihorera. Gadi we! Cyangwa uje kubyarira aha ngaha. Sanze umugabo. Ambilanse ndakwigize ndumva mu ndahashye. Ayiwe data. Bigenze bite? Wagira ngo ngiye kubyara kandi ndiracyafite 6 buri minsi. Hano se ni kwa muganga babyarira? Awe ndababara we. Ariko Sugi. Ndaribwa Sugi. Fata Sugi. Sugi basumva Sugira. Abo bahamagara ariko nakuza umva zazana telefone ubundi se Gorore mbwira wazanye imodoka ko ntacyo wiriye ngo tujye kwa muganga. Sugira kutamfasha umwuga gatatse kose kabaye nuko kujya kwa muganga. Sugira mfasha mama nawe uko ndabigenza. Gorore ni kwa muganga. Harezwe n'ababikira. Fata no kureka tujye kwa muganga. Umwana wanjye we, umwana wanjye. Asikiwe. Muri iki gice cya mbere cy'umukino wampimye wihima wanditswe na Kubwimana Serafine mwumvisemo Sugira mwakinuwe na Ndayambaje Jimmy, Gloria mwakinuwe na Mugeni Aime, Mucyo mwakinuwe na Karangwa Liliane, Gadi mwakinuwe na Mugiraneza Samuel, Gilbert mwakinuwe na Twagirayezu Evariste, Mwizerwa mwakinuwe na Irasubiza Mukere Nestine, Mama Pio mwakinuwe na Maria Cecile, Uwanziga mwakinuwe na Murizaboro Marie Antoinette, naho uwabakineye Rwiririza ni Kayiranga Alfred. Umutoza w'abakinnyi akaba ari nawe wafashe amajwi akanayatunganya ni Mugiraneza Samuel. Mugire ijoro ryiza. Ikinamico.